Urumva dutyaza ubwenge tuvuga ngo turashaka kuba abasitari, ariko akaza akatubwira ati: "Jyewe ndashaka kubajyana kuri terrain." Urumva? Man, hahandi yazaga akanatubwira, akadushyiramo ikintu cy'icyo, akavuga ati: "Nta muntu uzajya ujya muri movie yanjye atakoze." Gukora. Ariko na n'ubu niko bimeze. Yatangiye akora ibintu by'amafilimi, ubona yigize umuntu w'umusirikare mu ishyamba, y'icyo akoze umukobwa, urumva bro? Hariyo mwibuka ajya gutereta afite imvugo z'ibirara gusa. Z'ibirara, man, kandi Ngo: "Yo baby," ngo: "Baby," ngo nahise ngasusha nase. Ah, kandi yaravuze ukuntu yahuye n'uriya mugore we abaninga. Oya, urumva biriya ni agatwiko, urumva? Ariko sha, abakobwa barakundwa. Ngo yaremeraga agatanga filime z'ubuntu. Yarabaningaga, man. Kandi n'ubu ngubu ngira ngo aracyafite zinoze. Mashini se? Mu Biryogo. Arayifite, urumva? Arabizi, igihe yarayifite, afite umupeti umukorera, urumva? Niyo mpamvu yakize. Niyo iriya mashini yagukiza. Iriya modoka nabonaga arimo aragaragaza ari kumwe na Irene se, buriya niyo yayikuye muri mashini baninga, bro. Ibana nongeye kubasuhuza. Uru ni Urugwiro 50 TV. Nizere ko mumeze neza. Uyu munsi tugiye kuganira, duhane ukuri, duhane Ikinyarwanda, urumva? Dukoreshe ikintu abantu nyine bakeneye kumva cyangwa se bashaka kubona, urumva? Uyu munsi rero ngira ngo twicaye muri Heartland Hotel, muri jardin ya Heartland Hotel. Ni ahantu heza cyane, urumva? Ahantu ushobora gufatira ikintu cyo kunywa, ahantu ushobora gufatira ikintu gikonje, ukaruhuka umeze neza n'inshuti zawe. Ngira ngo haba ibintu bigiye bitandukanye, hari amashambure, hari ibiki, hari Hari massage. Hari massage, hari ibintu nyine byinshi, urumva? Ariko uyu munsi ndagira ngo tuganire, urumva, dukoreshe ukuri. Hari ibintu bimaze iminsi bizenguruka mu basitari, hari Yago, hari Killaman, hari ibintu byinshi, man, hari ibintu byinshi. Ngira ngo tuvugishe ukuri uyu munsi, dusase inzobe, urumva? Tujye tureka ibintu byo kwirirwa tubeshya Abanyarwanda duca ku ruhande. Njye nta nubwo mba shaka no kubigarukaho akenshi, ariko Ngo basigaye babyita agatwiko. Urumva, ibintu musigaye mwita agatwiko, man, turabirambiwe, urumva? Mujye muvugisha ukuri, muba abanyakuri, urumva? Niba ugiye no kuba umusitari, ubiharanire, urumva? Abantu bakureba, abantu bagukurikirane, urumva? Ariko wabikoreye, man, urumva? Nta byo kuvuga ngo ugiye kuzamukira ku bantu, ngo ugiye kugira gute, man. Sky2 buriya agenda namwemera avugisha ukuri. Icara wige. Icara wige, bro. Nawe dore uricaye. Naricaye ndiga, bro. Sky2 ni ukuvuga asigaye noneho yitwa intare. Man. Ngo muzehe yaramubwiye ati, yaramubwiye ngo, urumva, cyajya aza kwiyamamariza hano muri Nyarugenge, ngo muri intare ziyobowe n'intare. Buriya reka nkubwire, intare ni ikintu gikomeye. Niyo mpamvu kiriya kimenyetso, sinzi niba wari wakibona, sibyo? Hejuru, hejuru, hejuru. Oya, buriya Sky2 ndamukunda cyane. Buriya Sky2 twariganye. Ntagufata, gufata abantu nkawe. Ah, baba muhamagare. Buriya wasanga nanjye yaranyicaje. Sky2. Sky2 amaze iminsi hari ikintu ari kuvugaho. Sky2, man, igihe Sky2 nta n'ikintu ushaka kumuvugaho. Urumva? Ubundi reka nkwereke gatoya. Killaman. Killaman muzi guhera 2010, 2017. 2017, man, umutipe ngira ngo twarakoranaga, twabanaga mu cyo bita Big Man. Big man, big mind. Big Mind, urumva? Big mind. Big Mind. Twabaga turimo turi abantu benshi, bro, twese turi gushaka, turi abantu b'amatalenti menshi, man. Ugasanga hari abana basetsa, bakina kugira ikintu. Ese wowe wari ufite iyi? Urumva, impano zanjye zirihariye. Iyihe nyine? Urumva, Killaman uri kuvuga ngo mwarakuranye, talent ye twarayibonye, eh? Man, igihe nabaga Oh. nta kintu uremereye muri movie, bro. Wica se? Urenze, bro, urumva? Ariko Killaman, niyo mpamvu sinzi impamvu yise Killaman, urumva? Umwicanyi w'umuhungu. Urumva, ariko yaragendaga agakora utuntu twiwe gake gake, bucece, urumva? Bucece mu gace. Mu gace. Killaman buriya akinyabya, akadusiga mu marepetisiyo, akinyabya, akagira gute, ku buryo twigeze no kugira n'Isango yigeze kudusura. Isango Star. Ubwo yakoragaho ndi ari Sudi. Ah, ah. Icyo gihe ngira ngo na Sadi yakoraga mu kiganiro. cya siporo kuri Rayon Time. Rayon Time kusanga hagati ya saa 3 na saa 4. Ni saa 4 kugeza saa 5. Hari n'undi mutipe wakoreraga kuri tele, akora ku Isango nawe, niba bamwita, niba ari Prince, niba ari nde, sinibuka neza. Dukomeze. Uri kumva, bro? Eh. Ko Kiramani tukajya mu marepetisiyo, tukagira gute, ugasanga utuntu twose, urumva, warinya byakigira mu tuntu twe ntitumenye izo ari zo. Twe turi muri big mind, urumva, dutyaza ubwenge, tuvuga ngo turashaka kuba star, ariko akaza akatubwira ati: "Jyewe ndashaka kubajyana kuri tele," urumva? Man, hahandi yazaga akanatubwira, akadushyiramo ikintu cy'icyo, akavuga ati: "Nta muntu uzajya ujya muri movie yanjye atakoze." Gukora. Ariko na n'ubu niko bimeze. Yatangiye akora ibintu by'amafilimi, ubona yigize umuntu w'umusirikare mu ishyamba, y'icyo akoze umukobwa, urumva, bro? Hariyo mwibuka ajya gutereta afite imvugo z'ibirara gusa. Z'ibirara, man, kandi Ngo: "Yo baby," ngo: "Baby," ngo nahise ngasusha nase. Ah, kandi yaravuze ukuntu yahuye n'uriya mugore we abaninga. Oya, urumva, biriya ni agatwiko, urumva? Ariko sha, abakobwa barakundwa. Ngo yaremeraga agatanga filime z'ubuntu. Yarabaningaga, man. Kandi n'ubu ngubu ngira ngo aracyafite zinuze. Mashini se? Mu Biryogo. Arayifite, urumva? Arabizi, igihe yarayifite, afite umupeti umukorera, urumva? Niyo mpamvu yakize. Niyo ah iriya mashini yagukiza. Iriya modoka nabonaga arimo aragaragaza ari kumwe na Irene se, buriya niyo yayikuye muri mashini baninga, bro? Oya, Kiramani none se ureba umudugudu afite imbere? Umudugudu? Ndi kuvuga uratukana byasi byarutse. Akagari se? Indatwa. Iyo umuntu wese yabaye umubosi, urumva, aragenda akazana inda, amatama akabyibuha, urumva? Agafaranga nyine kaba karabonetse, urabyumva? Je suis patron. Urumva, nawe urabyumva. Azajya yicara arya. Hari umugabo wajyaga igira indirimbo kera yakaranyuze, avuga ngo: "Sigaye ndi umuzungu, sigaye nitwa paturo," urumva, man? Ndumva rero ako kuntu uririmba, iyo aba ariyo mana isigaye ku isi, impano yo kuririmba ariyo igutunze. Impano yanjye ni ukuvuga, ntabwo ngenzi kuririmba nyine, ariko cyangwa Ngo: "Nsigaye ndi umuzungu," siko wari uri kuvuga amakuru, naringize ngo ni savera. Ariko reka nkwereke, urumva? Buriya Kiramani igenda mwemera, bro. Kiramani Wa kila. Arakora, arihiringa, inzara iramwica, urumva? Inzara iramwica, izuba riramwica, inyota iramwica, aremera, ariko avuga ngo nyine afite ikintu ashaka, urumva? Afite intego, urumva? Agenda azana bariya banuze uriya mutipe w'i Musanze bamwita nde? Sabi. Urumva? Aragenda azana Sabi, urumva? Azana Sabi, aramukoresha, barakora, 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 man, bakajya bakora tunabapinga, bro, bakora hano mu bitaro, isoko kwa kaburimbo. Izi zose igiye bazishutingaga ndeba. Uvuga ngo ntiwajya mu ivumbi. Oya. Twaranakoranaga, ahubwo sinzi ukuntu banyibeseshe babaye abasitari. Ubu nanjye tuba turi kumwe, ariko nanjye ndi umusitari ku giti cyanjye. Uri umusitari wa wo kuri mikoro. Urumva? Njye ndi umusitari n'uyu munsi, ariko Kiramani ni urundi rwego. Turumvikana? Niyo mpamvu buriya biriya byose nakubwiraga, bashutingaga ziriya movie we na Sabi, abanuze bariya ba Nyambo, urumva? Bakazishutinga, bashutingira hariya mu Biryogo, urumva? Noneho ngiye nkajya mbabwira: "Jye bite, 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 ko mutambwira, ko mutampamagara ngo nze nkora?" Bakamubwira ati: "Wejye uza kuri tele," urumva? Ariko big mind, uretse ko yagumye mu ntuze, muri projet yabo, bajya bayisohora nka ntuze ya Empire, kuri ntuze ya, ukabona nyine ni izina rya kampani yabo. Urumva? Ariko ubundi nta bantu, ntabwo twari tugishyira mu marepetisiyo, bameze nyine nk'aho bikunze, ariko twebwe bakaturya. Urumva, twaragendaga tukarepeta, noneho bo bakijonjoramo abo bumva bashaka, bakaba aribo bajya gukorana amaprojet. Ariko birumvikana nawe, abakinnyi, ikipe igira abakinnyi 30, ariko mu kibuga hajyamo 11. Muri make abandi bose basigaye 20 bafasha abandi imyitozo. Bafasha abandi muri make badukoragaho imyitozo. Ni ukuvuga nawe rero watumye Nyamba banyamba. Ahubwo rero igihe ikintu navuga, urumva? Ndumva ahubwo ari twe basitari, kuko nitwe twabatoje. Ntabwo wajya muri university utize primaire, bro. Oya. Urumva? Ntabwo ari wowe musitari, kuko urumva, hari ukuntu twakinaga kera umupira, ugasanga ikipe irabura nk'umuntu umwe, tugahita dutora uwo tubonye, ngo nta kibazo uriya ngo napfe kujya mu izamu, n'ubundi ntabwo bari burenge défense. Umupira wabaga ari uwawe, ari we wawizaniye. Ushyiragamo uwo ushaka, ukavuga ati: "Bariya bo simbashaka," urumva? Oya, ndabyibuka dukina. Umuntu uzi gukina kurusha abandi. Ukamushyira mu ikipe yawe, babandi babyanga ugahita ubirukana mukawikinira. Rero kuba big mind man barashyizemo abantu bashaka agapira ari akabo, ariko bicare bige, bro, urumva? Njye nabazi, ariko gusa ikintu kimwe nabwira Killaman, courage bro, genda mwemera, ni umusitari. Ikindi nanone azi gukora, urumva? Biriya byose ni ukubera ibyo yaba yabize n'ibitambo byinshi, man. Tujya twumva ibitambo, man, tujye twumva imbaraga z'amafaranga. Nari ngize ngo ni ibitambo by'ikuzimu. Oya. Aho nari mvuze ati Killaman se nawe yagiye muri Illuminati? Ariko Illuminati muba muvuga ugira ngo ni ugupfa kujyayo. Yerekana nakubwije n'ukuri. Illuminati mwirirwa muririmba, sigaye mbona n'utuntu twirirwa dushaka views, man, urumva? Twirirwa dushaka views, tukajya kuri za Facebook, kuri Instagram, bakavuga ngo kugira ngo muri Illuminati ngo ngwino ngo utange ibitambo, ngo turagusaba igitambo ngo cy'inkoko, bimwe by'abapfumu, bro. Urumva? Ariko noneho ngewe reka nkubwize n'ukuri, Illuminati ntabwo ijyamo ingegera. Illuminati ijyamo ababosi, urumva? Bafite Nkanjye. amafaranga yabo, urumva? Uretse ko ngiye banambwiye kujyaho nkanabyanga. Bararebye babona afite talent iremereye, bro. Barambwira, ndavuga ati wapi, ngiye sinshaka gutamba cyangwa se gutanga umuntu w'abandi. Ariko gusa nyine njye nemera Imana, ndanasenga buriya. Ariko ikintu cyo kuvuga kujya muri Illuminati, umuntu akaza akakubwira ngo Illuminati, Illuminati, Illuminati se ni ibiki? Uriya muryango nta muntu upfa kuwinjiramo uko yiboneye, cyangwa se za Freemason n'ibindi, uri kumva? Rero Killaman buriya yaragiye arikorera, agira gute, atanga ibitambo by'amafaranga, urumva? Ibyo nanakubwiraga buriya, urumva, yagiye atamba amafaranga, akora ibintu biteye ubwoba, urumva? Nimvuga ibintu biteye ubwoba, ntukagire ngo nyine ngo yaba yarishe nk'umuntu, kugira ngo bimwe bavuga ngo umuntu yishe umuzungu iki. Man, ubwoba, abantu batera ubwoba abandi mu bintu bitandukanye. Buri muntu nagenda agakubita umuzigo hariya. Ejo bundi Killaman yaguze imodoka ushobora kuba iri muri miliyoni 18. Oya, iriya igeze nko muri miliyoni 20 na. Miliyoni 20. None se urambwira ko amafaranga yakuye? Ariko yakoze n'ubukwe mbere yaho bwa miliyoni ngo 50. Oya man, ntibakagira ngo babaninge ngo bashake gusa. Urabona hari ukuntu ugenda ku igare rigacika, cyangwa se ukagira gute, ugahita ujya ku batekinisiye bakagira gute, bakarisudira. Bakarisudira. Rero man, hari ibintu ugiye nita nko gusudira, man, muri industry, urumva? Umuntu akagenda agasudiranya utuntu, agapfundapfundika, urumva? Kugira ngo abantu bamwemere, bro. Man, ni umusitari, turamwemera, ariko nta bukwe bwa miliyoni 50. 50 se ni ikibanza yaguraga? Cyo kuvugisha ukuri, aba yaranabukoze, jyewe ndamugaye, yaba ari gaspillage kubukora. Yarabukoze, ariko icyo mvuga, yaba yarabukoze bijyanye bitwaye ayo mafaranga, yaba ari gaspillage irenze, bro. Oya, icyo yashakaga yakigezeho, yashaka gushimisha madamu. Turufu yo kuririsha, urumva? Jye ceceka mbanze nkubwire, bro. Ubukwe ndumva atari turufu yo gushyira hariya ngo urishe, man, urumva, ngo ukange abantu, urumva? Mbese umuntu nakora ubukwe akagenda n'amaguru, uzajye mu cyaro urebe. Umuntu akora ubukwe akagenda n'amaguru, ugasanga ari abatipe b'ibigango, babandi basi ibiti, man, bo mu cyaro. Urabona bino hari igiti usanga cyarakuze cyafuresha, ugasanga abatipe bo mu cyaro baba barariye imyumbati n'ibijumba, urumva? Ukamuha ishoka, urumva, ukamwemerera nk'2000 mu masaha 3 akaba agikubise ishoka zingahe, agahita akigusha, urumva? Abo ngabo mu bukwe bwo mu cyaro nibo usanga bikoreye inzoga, urumva, mu mabido. Noneho ugasanga nibo bikoreye n'amaradiyo baherekeje umugeni, urumva, bro? None se abo bantu niba bashobora gukora ibyo bintu, bakava nka hano bakagira i Remera n'amaguru bavuye i Nyamirambo, urumva, bagiye gukora ubukwe, umugeni yambaye, urabizi mu gaturika, reka mbere mu gaturika nibo batajyana nabo, umugabo n'umugore bahurira ku kiliziya, urumva? Noneho bagerayo bagategereza padiri akaza akabasezeranya, bavuye hano bakagera i Remera cyangwa i Kanombe n'amaguru, bro, umugeni kandi yambaye ikanzu y'umweru n'akavumbi kamurenze, man, ntabwo byitwa ubukwe se? Byitwa ubukwe. None se man, ukorere ubukwe mu ndege, ukore ubukwe mu bwato, urumva, ukore ubukwe ku kirwa, urumva, undi abukorere mu ntoki cyangwa mu ishyamba, ni ubukwe. Oya, ahora tubeshya, urumva, unywereye icupa muri karitsiye n'urinywereye muri hoteli, byose se si Bralirwa? Wenda nubwo twamamaje bataduhembye. Oya, wenda ako kari agaciro, murumva, tubamamaje nyine nta mafaranga baduhaye, ariko tujye tureba iki ngiki. Unywereye Mützig muri Marriott, urumva, undi araje ayinywereye muri karitsiye, muri butike kwa Kazungu cyangwa kwa Korode. Urumva man, bose ntabwo baba banyweye Mützig se? Oya. Ntese uko tutagiye gukorera ikiganiro mu ishyamba cyangwa mu rutoki? Nakubwiraga nyine, aho wakorera ikintu aho ariho hose, urumva, byose byitwa ikiganiro. Ugikorere Qualité mu yacyo. butike, kirasohoka abantu bakibone. Ugikorere mu modoka yigendera cyangwa hehe, kirasohoka bakibone, bro. Nibyo rero nkubwira, Killaman gukomeza gukangisha ubukwe, iriya si iturufu, kuko nta muntu udakora ubukwe, urumva? Tujye tuvugisha ukuri, kuko umugore wa Kiramani azitwa umugore w'umugabo, urumva, n'uwakoze civile gusa yitwa umugore w'umugabo, urumva. Njye buriya niyo mpamvu nemera zigahita buriya avugisha ukuri nanjye Wa nca ku bagaye. ruhande, urumva niyo mpamvu nanjye Kayita bro, intare batinya, niyo mpamvu mba naje ngo nanababwize ukuri bananiye. Ariko mwese mw'iyi sinare batinya. Undi wabyise wundi ninde uzi? Ninde? Ntizi Sikahita nawe ngo asigaye yitwa intare mu mujyi. Intare mu mujyi. Intare mu mujyi yitwa intare akongeraho mu mujyi. Sibyo? Ariko jyewe Wowe uri ikibwana. Oya, ntabwo, reka ikibwana zo gutugenda intare batinya bro. Urumva? Iyo Banza wivuge wibwire abatanazi ubundi. Banza ubibwire, ntabwo bazi uwo bari kumwe nawe. Jyewe ndi intare batinya, ndi umukoro utimirana umukore mu ikotaniro ry'abahize inkotanyi itimirwa urugamba rw'injizo rutwaza amacumu urugamba ruri ku rugerero. Ahubwo rero. Ese man, uwo ni we njyewe. Abandi baza bavuga ngo intare mu mujyi. Intare mu mujyi se ni ibiki? No man, intare umuntu aragenda akayifata akayishyira hariya akayorora, urumva? Uri kumva man? Ariko niba agenda intare batinya, ndiyo batinya bro. Ntabwo ndi za ntare borora. Gusa simvuze ko Sikahita bamworora bro. Utanteranya nawe. Social media turazizi, urumva, abantu turabazi, uvuga akajambo, urumva, bagahita bagakatinga, ugasanga bagakase bagakatakase, bagahita basohora ko bashaka kugira gute, gushyira hanze kugira ngo bateranye abantu, urumva, ntibavuge ikintu cyose uko kimeze, sibyo? Gusa kuri Kiramani kude shapo kabisa, urumva, Kiramani uri umuntu w'umugabo, niba uri no kundeba cyangwa uri kunkurikirana n'inshuti zawe n'abafana bawe twarakoranye, urabizi, urumva, na Navi arabizi, urumva. Gusa nta kure twageranye, urumva, twakoze ibishoboka tugira gute Imana igenda naserukiye Big Mind, urumva, isango ndagenda ndayivuga, mvuga ibikorwa byiza bya Big Mind, mvuga uburyo yitanga, mvuga uburyo ifasha urubyiruko, mvuga uburyo izamura impano z'abahanzi. Imana abantu bakizamuka bashaka kuba abasitari, waba uririmba, waba ukina comedy, waba uvuga imivugo, waba ukina filime man, waba usetsa abantu ku rwego rumeze gute, Big Mind ikagufata ikakuzamura. Urumva, gusa nubwo navuze ngo wenda baraturyamiye baragenda kubera ko umupira wari uwabo, urumva, aribo ba membre fondateur kuri muri Big Mind, urumva, ariko nta n'ibirenze, urumva, ntabwo byatuma tutabashima. Nk'ubu reka nkubwize n'ukuri, reka guca wa mugani bavuga ngo n'ubutazi, oya, reka jye niherere. Sinjye urukwavu, ndabizi ko ntaruri. Ariko ruri kwiruka man, ndicara nkiruka. Rero jyewe niba tutarakomezanyije ntabwo nareka kubashimira ko barakoze, uyu munsi barabazi. Turumvikana bro? Turumvika. None wasoza utubwira iki? Man, jyewe simba nsoze mbabwira ngo man, ikintu icyo ari cyo cyose nababwira. Man, ushaka ko nsoza hakiri kare kandi numva hari ibintu byinshi nshaka kubwira. Oh, komeza noneho. Urumva rero, noneho reka nanakubwize n'ukuri, buriya urebye neza, reka ngaruke kuri Yago. Ah, Urumva? The pundit. Man, Yago birirwa bamwirukankaho. Yago man, uzi ko bamuvugiriza n'induru bro? Kuvuza induru ntabwo ari kujya ku muhanda ngo uvuze induru ngo Yago, Yago, urumva? Mu bitangazamakuru. Niyo nduru yonyine isigaye iteza abantu umutwe, urumva. Yago yagize atya yigira mu muziki, aririmba akaririmbo, urumva, ashimira Imana. Njye numvaga iriya ndirimbo man, mba numva ameze nk'uri gushimira Imana ahantu yamukuye, urumva. Nyarwaya bro, azi imvune byamuteye. Azi aho yavuye. Azi aho yavuye kugira ngo abe umusitari, urumva. Areke ni nayo mpamvu buriya yahise avuga ati: "Man, nta mpamvu yo gukomeza kwitwa Nyarwaya, reka n'abantu bo mu cyaro piriya mu rutoki iwacu bamenye ko naba umusitari nahinduye izina." Urumva, numva bro, Yago yikubitira akaririmbo hariya, arabanza ashima Imana, urumva, yumvise biryoshye arakomeza, urumva, abantu batangiye bamutesha umutwe, baramutuka ngo indirimbo ze. Man, kuki se bo batabikoze, urumva? Wenda nabo bazadutamo. Babatamiye iki? Ikigoma. Ni ugupfa gutama mu bigori. Urumva, mu bigori bro, urumva. Ibisheke byo biraryoha. Ese nawe ushigikiye Yago ntabwo yagurishije channel? Yago man, kuba yaragurishije channel, reka nanakubwize n'ukuri, urumva. Man, umugabo arigira yakwibura agapfa bro. Turumvikana? Yago kuba yaragurishije channel niye. None se niba ntawe wamugira inama yo kuyishinga cyangwa se kuyifungura ngo abantu bamenye Yago TV Show, urumva, gute bamugira inama yo kutayigurisha? Urumva, azi imvune byamutwaye kugira ngo ayubake man, yubake ikinyamakuru cye, urumva. Ese ubundi ko umuntu agurisha inzu ye ntibatere induru, gute atagurisha ibyo yubatse? Induru barazitera, ahubwo ntabwo mubimenya. Uzarebe iyo ukubise umuntu urushyi urusha imbaraga, man, asigara agutukira mu matamatama. Urukumva? Kumva n'umuntu ari igihe agurisha inzu, ugasanga abaturanyi baraca ku ruhande ngo bakajujura man nk'imishwi y'inkoko, urumva? Hari abantu bameze nk'imishwi y'inkoko. Bakajujura, bakavujujura man. Byibuze babiri isake nagushima ko irahagarara ikabika. Ako nta sake ebyiri zibika mu rugo nanone, ubwo byazaba bisaba ko Mba nkubwira, baragenda bakigira nk'imishwi y'inkoko bakajujura, urumva? Man, abo mbita imishwi y'inkoko, ukumva bro? Yago yigurishije channel ye, urumva? Harya ya yindi ngo yazanye ishyashya ni iyihe? Ngo iba bayita ngo iki? Oya, bayihinduye izina. Give me away. Give me away. Urumva nayo iraje, noneho bicare bige umugani wa Sikahita ngo bicare bige. Uretse Oya, iyo ni ya yindi yari afite, bahinduye izina. Ntabwo ikiri Yago. Yago TV Show, ariko amakuru ahari, kuko biri muri RIB, ni umuntu wayibye akaba yayihinduriye izina. Ni umuntu wayibye yahinduriye kuko kuba Yago nta n'uruhare yigeze abigira. We ubwe uko yavuze, yavuganye na Gasuku, tujye duquotinga abasaza baba batubanjirije. Uko yavuganye na Gasuku, yamubwiye ko batayibye, nako atayigurishije, ahubwo bayimwibye. Barayimwibye bayihindurira izina. Nawe oya, barayimwibye bayikura kunuza kuri YouTube, aho igarukiye igaruka yahinduye izina. Aratubwira we ubwe ko RIB ibizi, yanamuhamagaye akavuga nyine, ikamubwira ko channel yagarutse. Nawe yarabibabwiye ngo channel yagarutse, ubu baracyari muri process yo gushaka ninde wayigaruye. Man, sinzi ikintu navuga kuri Yago, ariko reka nkubwire akantu gatoya. Na 2020, 21, mu ntango z'umwaka, icyo kibazo cya channel no kwibwa channel cyarabaye, urumva? Si ubwa mbere bimubayeho, urumva? Yago akajya yirirwa ajya no ku mbuga, man, atukana n'abantu no kumva yiyamirena, urumva? Icyo gihe yanaquotinze, akajya bavuga, avuga ati: "Kanaka, sinkuvuze izina, ariko umenye ko ibyo wakoze mbizi." Bizi. Ariko turakeka ko abantu ni Abanyarwanda, ko buri gihe agiye kubatamo nk'uko avuga ati: "Ndabatamo." Iyo agiye kubatamo ikigoma, akereye ikintu kiri butume avugwa. Ako se Yago, batuje bakareka undi mwana akirira, nabo ko barya man, urumva? Bagakora, nawe agakora. Ni bya bindi mwana, umuntu akugira ishyamba ko abona ko wamurushije n'akazi. Urumva man, ugakora, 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 umuntu yabona bigeze aho bigera, bro, agashaka impamvu yo kugushyira hasi. None Muri byabo nibashimwa, imirimo yabo Uwiteka azayiha imigisha. Noneho tubature ya ndirimbo "Ishyamba ni rigari" ya Urban Boys. Ishyamba ni rigari, bro. Buri wese nahige. Higa, urumva? Higa nanjye mpige, ishyamba ni rigari, urumva? Man, abantu bareke kwirirwa bigira ibisambo man, urumva? Umuntu arabona umuntu nyine, barareba bakabona ntacyo bamukoraho, urumva? Bagahitamo kuzana ibintu by'ubugambo, ugasanga man, Yago njye njya mubona akicarana, man, agahinda kamwishe, nkumva njye ntabwo ndi kuvugira Yago, kuko ntabwo ndi inshuti ye, urumva? Man, ni jama yangu tu, ariko nta kintu kirenze duhuriyeho ngo mvuge ngo arampemba cyangwa iki, urumva? Bibaye ari ibyo, najya nshaka abantu nirirwa mvuga bakanyishyura, urumva? Ako Yago numva atari we musitari urenze twanavuga muri iki gihugu. Hari abasitari benshi man tutavuga, tudashaka no kugarukaho, urumva? Kuko abantu bakora ibyiza b'abasitari ni benshi. Ubu se ubu mvuge na ntuze man, na The Ben. The Ben ejo bundi The Tiger. The Ben ejo bundi ntiyafashe ntuze, uyu mutipe wari umuproducer ninde yajyanye muri Tanzania? Element. Element. Ntiyafashe Element ikamujyana Tanzania? Bruce Melody ntiyari yaramujugunye? Ariko hari ikindi kintu nshaka ko tuvugaho. Bruce Melody ntiyari yaramujugunyaga ejo bundi? The Ben niyo Imana nk'umuntu w'umugabo, ubundi kiriya nicyo bita kuba umusitari. Yafashe atamujyana Tanzania. Hari ikintu nshaka ko gukoreraho ingoma nshyashya ya The Ben igiye gusohoka man, ikaza imeze neza. Hari ikintu nshaka nanone ko twavugaho. Indirimbo izaba irimo Mari, irimo The Ben, na Element. Na Element. Muri Tanzania. Niba Element asigaye ajya mu marushanwa mpuzamahanga nk'umuproducer mwiza, urumva, Bruce Melody akifata akamujugunya. None se ubwo man, kuba umusitari ntabwo ari ukwirata bro, cyangwa wihenure gusa. Bruce Melody nawe man, reka ngire ikintu muvuga. Bruce Melody ni umuntu w'umugabo, uriya nawe ndamukunda man. Ushobora kuvuga amakosa yawe nako nkavuga n'ibyiza byawe, urumva? Bruce Melody buriya ni umuntu w'umugabo, no kuba yaramuzamuye nabyo ntabwo twabirenza ingohe, urumva? Yaramufasha aramuzamura, baramumenya, urumva? Ibaze nawe guturuka i Karongi ukaza ukaba umusitari mu mujyi wa Kigali, urumva icyo kintu? Biragoye. Element ni umwana w'i Karongi. Yahoze ashimira Perezida wa Repubulika, amubwira ati twakoze ibi n'ibi, dukora ibi n'ibi, twakoze indirimbo izi n'izi, tuba abasitari, ariko tubikesha mwebwe. Ashimira muzehe, urumva nanjye muzehe ndamushimiye. Urumva niwe mfatiraho urugero, ibyo nkora byose buramba nabanje kureba ibyo yakoze, nanjye nkavuga ati reka ngire neza, nkore ibintu bizima, urumva ko ni buri muntu wese, buri twese tumureberaho nk'Abanyarwanda. Ariko Element njye ndashimira The Ben Man. Yaramufasha, aramujyana Tanzania, ajya kumuhuza na Mario, urumva bashaka ubu ngubu ngira ngo n'indirimbo iri hafi gusohoka, ngira ngo baracyanayirekodinga nta nubwo iranarangira. Bishobora kuba bigeze kure. Urumva bro, ariko ubundi Yago bamureke akora ibintu bye neza, urumva? Yago bamureke man, yirire amafaranga neza, yarakoze umwana, urumva? Arye Ariko neza. Ngewe hari ikibazo nshaka kukubaza. Twabonye abahanzi benshi, sibyo? Twabonye ba The Ben mu gihe cyabo, ba Meddy, mukuru wabo nawe arahari, Tom Close. Ni ukuki abana b'iki gihe iyo bagiye gukora indirimbo babanza guteza ikintu mu bantu kugira ngo babagume mu matwi? Sindumva Tom Close yakoze indirimbo ngo numve mbere yaho ngo abanze gukubitaho akantu k'agatwiko, ngo yateye indaha cyangwa ngo yatandukanye n'umugore. Ariko bano bana ngaho nuzi. Reka nkwereke, reka ngufashe gato, urumva? Ubu ngubu urabona, reka King James, The Ben, n'abandi, urumva bagiye baririmba kera, bagiye bakora indirimbo zigiye zitandukanye, ba Jay Polly, ba Fireman, bro, bariya basaza barakoze, sibyo? Ariko mu gukora kwabo nta na rimwe twigeraga twumva baremye beef ngo kugira ngo babavuge. Barakoraga man, umuntu akicara akandika, urumva, akandika ikintu azi neza ko abantu bazakunda, bagahora bumva bashaka no kucyumva. Urumva, kuba umusitari si mpaka ngo ujye gutera inda, ngo bavuge ngo yateye inda, ngo none ngo bagize gute, ngo yafashe umwana ku ngufu, cyangwa se ngo yarongoye umwana utagejeje imyaka, ngo ari mu nkiko, urumva, ngo inkiko zirimo ziramukurikirana, urumva, paka ngo babanze bamuvuge. Noneho najya gusohora indirimbo, urumva, ahita avuga ngo iki gikombe kindenze, urumva man, ngo mpaka ngo bahite ngo bamuvuge, ku buryo ibinyamakuru byose bihaguruka bikavuga, ku buryo amaradiyo afungura akavuga, urumva, kugira ngo ibintu bigende neza. Man, rero njye ndumva icyo kintu ndumva atari na ngombwa abantu baririmba. Njya numva n'abantu bajya kuririmba, buriya Ama G ndamwemera man. Ama G ni Turi ku umuntu ishuri. Urumva? Man, Ama G yandika neza, akavuga ibintu bizima, urumva? Ariko hari umutipe wigeze kujya kuri Flash, ntuze Warida yari agikora kuri Flash, akorana na Fata ku Mavuta. Hari umutipe, sinibuka n'izina rye, sinshaka no kumumenya, azana indirimbo numva arimo ameze nk'uri kubwira Ama G, avuga ngo ese ngo gukina filimi ngo nibyo bisigaye birimo amafaranga, ngo kuririmba nta kantu kakivamo. Nkibaza nk'umwana nk'uyu abatekereza iki? Aba yanyweye bya bikoresho. Ibihe bikoresho se? Ibikoresho byo mu nzu? Hari ibintu ngo bajya Bya bindi basoreza. Noneho we ikije iki, rero ku buryo mu minota Agatangira gusinzira. Ubwo yahita abona mikoro hafi ngo ha ba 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 ba. Urumva, nushaka kwica talent yawe cyangwa se ugashaka guhagarika ahazaza, ntabwo ari impaka ngo abantu bagufate ku munwa, ahubwo byo wowe uziremamo bro. Urumva, nujya kuyoyoma, ukajya gufata ibikoresho, umugani wawe, ugatangira gukubitamo ibyuma, nawe ubwawe uzahinduka ibati mu mutwe. Urumva? Nk'uko baba bari kunywa ibati. N'ubundi si ibati se man? Urumva, icyo rero nicyo nakubwira. Urumva, na mbere yuko dusoza ndashaka ko tugarukiriza ahangaha. Urumva mana, abasitari bige kuba abasitari, kwiga kuba umusitari ushaka kuvuga, baba abasitari ariko bafashe na barumuna babo. Urumva, ufatire urugero kuri The Ben. Element ni umusitari, ntabwo ari umuntu wo kuzamuka. Ariko The Ben si nawe wa mbere, hari n'impumyi ufite ubumuga bwo kutareba nawe, oya, wundi bakoranye indirimbo anamuzamura kuri stage. Aramuzamura kuri stage. Man, uwo nawe tuzamugarukaho ubutaha bro. Bajye bafatiraho urugero, urumva, barebe ibintu The Ben aba yakoreye ere. Urumva niba bavuga, man, njye numvise Sky2 ejo bundi avuga ukuntu Bruce Melody ngo yamutaye, avuga n'undi wamuzamuye niba yitwa Fazo. Faizo. Faizo. Faizo bro, ngo niwe wazamuye Bruce Melody, nawe ngo yamutaye ibishanga, ubu nta nubwo tukinamwumva. Urumva sinzi n'ibintu asigaye ni n'inshuti yanjye naranamubuze. Rega Bruce Melody ntabwo ari mu rwego rwanyu. Oya man, kuzamuka man, hari igihe ugenda ugatera imbere ukaba umubosi, urumva kwibagirwa ko n'igiceri cy'100 wahereyeho hari umuntu wakiguhaye. Urumva kandi iyo atakiguha nyine se wari guhera kuki? Ndumva twavuga tukageza mu gitondo. Man, reka dusoze, urumva. Gusa mbere yo gusoza ndagira ngo utwibutse aha hantu turi twateranyirije abakunzi bacu bakaba bari kudukurikirana bahe. Kugira abantu bakurikiye Urugwiro 250. Man, twe hano hantu turi ni ahantu heza byataje, urumva. Mbere yuko bagira n'ikindi kintu bakora cyangwa mbabwira banze bibuke link, share, subscribe, urumva. Comment. Bavuge imana, imana bajye bavuga, man, tuvuge abantu nk'aba ngaba bakora amafuti, baba basebye abandi ngo baba star, baduhe ibitekerezo. Banatwibutsa abandi twibagiwe. Banatwibutse n'abandi twibagiwe. Man, niba hari n'icyo bashaka, niba hari n'umuntu bashaka ko tuvugaho man, cyangwa se hari n'amakuru bafite, babyandike muri comment batubwire. Urumva twebwe man nta kibazo cyacu, ibintu biba bimeze neza. Gusa nyine ahantu turi, man, genda nahakunda byataye. Urumva ndahakunda, bayita Heartland Hotel. Ikaba iherereye he? Heartland Hotel iherereye i Nyamirambo, urumva, inyuma ya sitasiyo Mereze, uzamutseho gato kwa Guinness. Urumva usa nk'ujya ku isoko ry'i Nyamirambo. Inyubako ndende bro, yanditse, iyo uri ku muhanda w'imbere Cosmos uba uyireba, n'iyo uri inyuma, iyo uri inyuma uba uhagaze no kuri gate yayo. Bagira sauna, massage, bagira ihene zokeje neza, bagira inkoko, bagira amafi, bakira amakwe, ama anniversaire, man, habera ibintu bigiye. Aya, hari akantu nahabonye gakonje, hari utuntu dukonje. Bitandukanye, bya bintu byawe by'utuntu tubiri ibyuya. Aho kariya kantu kabiri ibyuya gute man, kari ahantu hakonje? Nanjye biba byantangaje. Niyo mpamvu, niryo banga, niyo. Niyo mpamvu bakita agasembuye, okay. No nari ndebye ngo ndebe ko bahari, urumva? N'ubundi barahari, nanyuzeyo wa musisita mwiza arambwira ati murakaza neza, murisanga. Kubona abana b'abandi ko ari beza. None se amaso yanjye se ni niyo boss koko areba? Nizere rero ko mumeze neza, abantu bakurikiye Urugwiro 250. Urumva man, ndabashimira, mukoreshe ya subscribe, link, man, musharinge inshuti zanyu, urumva mutwereke Abanyarwanda. Kandi mbabwira yuko niba hari umuntu wumva ashaka kuganira natwe, cyangwa se ari umuntu ushaka ufite inkuru, yaba inkuru y'urukundo, inkuru ibabaje, urugendo rukomeye, urugendo rurerure rw'umusaraba yaba yarunyuzemo mu buzima bwe, yatugana akatuganiriza. Baza gushyiraho nimero zacu hasi ku kiganiro, urumva muzirebe, kuduhamagara biremewe, no kutubaza uko tumeze birakunda, nta kibazo. Wadusuhuza, waduha impano, Na MoMo zirakora ariko MoMo. Na MoMo zirakora. Na MoMo irakora. Okay. Nta kibazo, na code twayibaha, MoMo Pay zacu zirakora. Sawa, yacu nakagaruka Keita cyangwa se Kayitare, intare batinya inkotanyi cyane, urumva ka kasongo yihwa. Ciao ciao, ibiganiro byacu nakagaruka, thank you.